Nurutse kureba agakuru kamwe gatoya n'abakobwa babiri baganiraga ku bijyanye n'iby'urukundo. Mbese tuna tuvideo dutoya tuba ducaracara ku mbuga nkoranyambaga, nuko umwe abaza mugenzi we ati ese amakuru yeshuri wawe bimeze bite? Undi amubwira ati amakuru ni meza. Abigera amubaza ati ese urishimye? Undi aramusubiza ati I'm in love. Ushatse kuvuga ngo ndi mu rukundo. Nuko mugenzi we asa naho aguye mu kantu, kuko mu by'ukuri yumvaga ko ikintu cya mbere yagomba kumusubiza ari uko yishimiye kuba ari mu rukundo. Muri iki gihe rero usanga hari igihe umuntu akubwira ati ndagukunda, ndakirwa ndetse akumuririmbira uturirimbo, akubwira ukuntu usa n'akazuba, ukuntu yakwimariyeho, ariko ugasanga mu by'ukuri nta rukundo agufitiye, ahubwo ni uburyarya gusa. Nubwo adahora kukubwira yuko ariwe muzabana iteka, ariko nta rukundo agufitiye, binjya igendera ibintu runaka atari urukundo nyakuri agufitiye. Abahanga mu bijyanye n'imitekerereze bavuga ko umuntu w'indyarya ari wa muntu uvuga yuko afite amahame runaka agenderaho, hari imyitwarire myiza imakaza, ariko wagenzura neza ibikorwa bye ugasanga nta na kimwe yubahiriza mu bintu byose avuga yuko agenderaho. Muri iki kiganiro rero turava umuzi bimwe mu bimenyetso simusiga byakwereka yuko umukunzi wawe nubwo uhora gutaka ubwiza kuryoshya ryoshya, ariko mu by'ukuri nta rukundo agufitiye, ahubwo ari uburyarya. Ese kuba muri mu mubano hari ibintu runaka akwifuzaho cyangwa hari inyungu runaka agendereye, nta rukundo na rukeya agufitiye, ahubwo ari uburyarya gusa. Ngiye kubaha ikaze bamikazi mwese mukurikiye Kibereka TV, ubwo bwe neza aho muherereye hose, kandi ndabasabye kugira ngo ugumane nanjye kugeza ku musozo w'iki kiganiro, kuko ibyo nabateguriye ari ingenzi cyane, byahindura urukundo rwawe rukava ku rwego rumwe rukajya ku rundi, ndetse ukaba wareka no guta igihe ku muntu urimo kukuryarya, kuba wakundana n'umuntu koko ufite ibimenyetso by'urukundo bizima. Nitwa Diane, ndi umunyamwuga mu bijyanye n'itangazamakuru n'itumanaho, mfitemo uburambe bw'imyaka irenga 8 ndetse n'impamyabumenyi ya kaminuza y'icyiciro cya mbere A0. Nashinze Byakwereka TV kugira ngo umunyarwandakazi aho ariho hose agire amakuru ahagije ku bijyanye n'imibanire, kwiyitaho ndetse n'ubukungu. Ku buryo buhoraho nzajya mbategurira ibiganiro biteguranwe ubuhanga n'ubushishozi bizatuma ubuzima bwawe burushaho kuba bwiza. Rero bambikazi, niba mutarakanda kuri subscribe, nabashishikariza kubikora aka kanya kugira ngo mutazacikwa n'ibyiza duhora tubategurira. Mu kanya gato turagaruka twinjira byimbitse mu nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Ntimucikwe. Ni wa muntu uzarangwa n'amagambo meza asize ubuki ariko atajyanishije n'ibikorwa bye. Ni wa bantu usanga bazi gutereta cyane, ni abantu bagira utugambo turyoshye, ni wa muntu uzagusetsa, ni wa muntu uzakubwira uburyo uri igitangaza nta muntu kwisukuruta, ni wa muntu uzakubwira ukuntu ateganya gukora ubukwe vuba aha, ukuntu yateguye ubuzima bwe, ibintu byose afite kuri iyi si usange ni wa muntu uko kuzikwireherezaho abakobwa. Ariko nugenzura neza mu gihe gito uzasanga yuko amagambo ye ntahuriye n'ibikorwa bye. Ikindi kandi wa muntu uzakugira inama zubaka, akubwira uburyo wakora ubuzima bwawe bukarushaho kuba bwiza, ariko muri izo nama uzasanga nta n'imwe wiyubahiriza, biratangaje. Ikintu cya kabiri kizakwereka ko umukunzi wawe ari indyarya ni wa muntu uhora wiyumva nk'umuziranenge. Muri ubu buzima ni ibisanzwe kuba umuntu wese yagira amakosa runaka akaba yagira ukuntu ababaza umukunzi we, ariko umuntu w'indyarya kubwe nta kosa agira, ni umuntu w'umuziranenge, ibintu byose abikora neza ku murongo. Ni ukuvuga ngo ntuzigere witega yuko yagusaba imbabazi, nubwo yakubabaza inshuro 1000 ntabwo ajya yumva ko ari mu makosa, azakora uko ashoboye kose asibanganya ibimenyetso. Ikindi kandi azakora uko ashoboye kose kwemeza yuko ibintu byabaye nta ruhare na ruto yabigizemo, mbese amakosa ye ahora areba umuntu ayegekaho, ashobora kuyakwegeka ari wowe cyangwa akayegeka ku bandi. Igikuru kuri we ni uko atazagaragara nk'aho hari amakosa n'amwe agira. Urugero, ashobora wenda nko kuguca inyuma, uzasanga akubwira uti uyu mukobwa niwe wanyishinjeho, ni ukuri ntabwo nari mbigambiriye, wenda nari nasinze none byagenze gutya, urumva ko rwose njyewe atari njyewe. Nk'uko urubuga Psychology Today rubitangaza, abantu b'indyarya ni bo abantu bayoborwa n'amarangamutima.
yo kumva bahora ari abaziranenge aho kugira ngo yemere ikosa yakoze usanga ari wa muntu uhora ukusanya ibintu agomba kukubwira kukubwira ukuntu akakureba mu maso azi neza ko ibintu yabikoze ariko hakunda ukemeza ukuntu atari byo ukuntu rwose ushobora kuba wanamwibeshye hari undi muntu wabonye azakubeshye niba wamufatana igihanga kuko usanga ari abantu bameze nk'aho bakoze mu binyoma ikintu cya gatatu rero cyakwereka ko umukunzi muri kumwe ari indyarya ni wa muntu uzashyiraho amategeko n'amabwiriza mukwiye kugenderaho mu rukundo rwanyu ariko usange nta na rimwe yubahiriza urugero azakubwira ati rero umukunzi wanjye ntakagire umubeshya undi rero umukunzi wanjye ntihazagire utundi inyuma rero umukunzi wanjye tujye tubwizanya ukuri ibijyanye n'imitungo ibijyanye n'ibintu byose ntukagire ahantu bitambwiye ariko usange ya mabwiriza yose yashyizeho ni wa uwa mbere wo kuyica azaba uwa mbere mu kukubeshya azaba uwa mbere mu kuguca inyuma azaba uwa mbere mu kuguhisha imitungo ye mbese amabwiriza yose yashyizeho ndetse n'amategeko azagomba kuyica kuko niko bameze niko indyarya ziba ziteye icya kane kizakwereka ko umukunzi wawe ari indyarya ni wa muntu w'umwibone ni wa muntu wumva yuko azi ibintu byose ni wa muntu wumva utamugira inama ni wa muntu wumva nta gitekerezo kizimugira ahubwo ashaka yuko ibintu byose ari wowe ari bubiyobora mbese uri umuntu uri aho ngaho utagira igitekerezo kizima nta kintu na kimwe wamwungura ariko ntabwo ari byo umuntu wese mu rukundo yaba umugore yaba umugabo hari ikintu yakungura undi kuko bose baba bafite ubwonko baba batekereza ntazigira na rimwe aha agaciro ibitekerezo byawe ndetse usibye nawe no hanze uzasanga ari wa muntu wumva yuko ari igitangaza ari we muntu urenze nta wundi muntu wakora ibintu byiza kumurusha na gatanu rero cyakwereka ko umukunzi wawe ari indyarya ni wa muntu uhorana inzitwazo ndetse n'ibinyoma ibintu bitagenze neza ni wa muntu uzakubwira uti tuzakora ubukwe mu myaka ibiri tuzakora ubukwe mu mezi atanu tuzakora ubukwe mu gihe runaka cyangwa kubwira uti tuzajya gusura ababyeyi nzajya kukwerekana nzakubwira uti nzagusohokana nzakugira gute mbese ahora akubwira ibintu byiza gusa ateganya kugukorera ariko iyo abonye cya gihe yabikubwiye cyegereje uzasanga akuzaniye inzitwazo cyangwa niba yanabyihoreye ukabimubaza azaba yarateguye ibintu runaka agomba kukubwira ashaka kukubwira uti mbese azahora afite inzitwazo azaba afite ibinyoma byo kukubwira impamvu gahunda zose mwateguye zitagenze neza mu bintu yakubwiye ibyo azubahiriza n'imbaraga cyane cyane uzasanga yubahiriza nk'utuntu tutagize icyo tumaze cyane kugira ngo gusa akomeze akwireherezeho kubera inyungu runaka agutezeho ashobora kuba ari umuntu ushaka no kukurya amafaranga nabyo bireze by'ukuri nta rukundo agufitiye icya gatandatu rero cyakwereka ko umukunzi wawe ari indyarya niba wavumbuye amakosa y'uko yamubwira uzabiryozwa ni ukuvuga ngo ushobora gukora iperereza ryawe amaze igihe akubeshya ibintu runaka amaze igihe aguha inzitwazo mbese ukaba wamufatira mu cyuho yakoze ikosa runaka kandi riremereye ariko wa mukunzi wawe niwe wamuha ibimenyetso simusiga niwe wamufatiye mu cyuho azabihakana azakureba mu maso akugira umusazi akubwira ukuntu wavangiwe kubera ko ba bantu ntago yifuza ko yagaragara nabi n'umuziranenge wawe nta kosa na rimwe ajya agira ubundi umuntu wese ashobora gukosa igihe runaka yarangiza akikosora akabwira umukunzi we ati mbabarire rwose nagukosereje bakongera bakarwubaka rugasubira ku murongo ariko wa wundi niba mubonye amakosa igikurikiyeho ni ukugushakira ibihano urugero ashobora kuguhanisha kutongera kukuvugisha akamara igihe kinini atakuvugisha ikindi ashobora no kuguhanisha ibihano biremereye nko gukubita cyangwa n'ubundi bugome bukubabaza rero nta yindi mpamvu abikora ni ukugira ngo utazongera gutinyuka kumubwira amakosa ye urubuga rero psychopath free buvuga yuko ni wa muntu uhora ashaka yuko imaje ye isura ye yubatse hanze nta kintu kigomba kuyinyeganyeza ubwo rero niba ugerageje kuvumbura yuko hari amakosa afite ndetse ukanayamubwira aba yumva isi ye isi hari ukuntu yangiritse hari ukuntu ubuzima bwe bwangiritse ari nayo mpamvu agerageza uburyo bwose agukorere ibintu runaka bikubabaza kugira ngo agutere ubwoba utazongera gutekereza na rimwe kumubwira amakosa ye muri make rero dushingiye kuri izi ngingo nababwiye haruguru icya mbere nababwiye ni uko wa mukunzi wawe
ari umukunzi urangwa n'amagambo ariko ibikorwa bikaba bike. Ikindi cya kabiri ni wa mukunzi uhora wiyumva nk'umuziranenge. Ikindi cya gatatu ni wa mukunzi uzasanga ashyiraho amabwiriza ariko usanga kwiyubahiriza ntabyo. Ikindi cya kane rero ni wa mukunzi wawe wishyira hejuru wumva yuko nta gitekerezo kizima wamwungura. Icya gatanu rero ni wa muntu uhora n'inzitwazo ndetse n'ibinyoma. Icya gatandatu icyo dusorejeho ni wa muntu uzagushakira ibihano igihe wavumbuye amakosa ye runaka. Amaze kumva ibiranga umuntu w'indyarya, ariyo mpamvu ukwiye kwishara ugatekereza ku mukunzi ufite ubu ngubu, ukagenzura neza niba ibimenyetso nakubwiye haruguru bifite, warangiza ugafata icyemezo runaka, ushobora kubimuganirizaho ukamureba ko yahinduka, ariko yaramuka atanahindutse ugafata ikindi cyemezo kirengera ubuzima bwawe. Kuko mu by'ukuri mu rukundo ntabwo ari umuntu umwe ugomba guhora atanga, urukundo ni magirirane, umwe agomba guturuka uruhande rumwe n'undi agaturuka urundi, murangiza mugahuriza hamwe mwese mukabaho munezerewe. Ntabwo bikwiriye kuba waba mu rukundo gusa wumva warimariyemo ukunda ariko utishimye. Ibyishimo ni ngombwa cyane mu rukundo nyakuri. Nuzasanga rero utishimye, uzamenye ko byanze bikunze umukunzi wawe ari indyarya, nta mubano muzima gufitiye, ahubwo hari inyungu runaka aba kwitezeho cyangwa ari uwo kugutesha igihe gusa. Tugeze ku musozo rero w'ikiganiro cyacu, reka mbashimire uburyo twabanye kugeza ku musozo. Nyamara niba utarakanda kuri subscribe, reka nongere mpihuse kubikora kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro turi kugutegurira bizaza ubutaha. Ikindi kandi nagushishikariza kutwandikira hagenewe ubutumwa hano hasi, ukatubwira ibitekerezo byawe ku ngingo twaganiriyeho uyu munsi, ushobora no kutubwira n'izindi ngingo wifuza ko twazaganira ubutaha. Ikindi ukaba wasangiza ubu butumwa inshuti n'abavandimwe kugira ngo bugere kure. Nongeye kubashimira uburyo twabanye, naho utaha. Bye.